Ese tuvuge ko kuza mu rukiko aseka abona abantu bose bamushagaye bamureba nuko byari bisekeje. Oya, Kazungu kuza aseka ku rukiko afite impamvu, afite ikintu kimutera guseka. Ntago navuga ngo ni ibyishimo byamuteraga guseka, ariko kuza ku rukiko aseka afite impamvu. Oya, umusiriyo kira wabayeho wisha abantu nkuko Kazungu yabikoze, akica abantu benshi yabaye mu kinyejana cya 14. Uriya musaza nawe afite ashobora kuba ari umwe mu basaza Kazungu yaba yariciye abana, akaba ariyo mpamvu yaje abaza ngo Kazungu ari he. Oya, nagaruko binguko bimeze. Ari umwe mu babyeyi Kazungu yaba yarahekuye, yaba yarakoze mu nda. Reka mbasoze kandi nongere kubifuriza kumererwa neza. Nizere ko mumeze neza cyane mwese aho muba muri hatandukanye, muba muri kutwumvira. Iyi ni Star Galaxy TV. Reka twizere ko rero mumeze neza, ariko waba umeze neza waba utanameze neza, senga ubundi wizere uberekere Imana, uraza kumera neza cyane. Buriya ntago byakunda ko abantu twese mwisi ibintu bimera neza ugasanga ubuzima bumeze neza. Oya, ahubwo buriya tuba tugomba gushyiramo n'akantu ko gusenga, ubundi bindi tukaberekera Imana igakora ibyayo. Ngira ngo rero nk'uko mubimenyereye hano kuri Star Galaxy TV, tuba tuza n'amakuru menshi cyane, tukanyuzamo ubusesenguzi ariko budahambaye, ariko nanone tukanaganira. Ngira ngo ujya hepfo ngaho muri comment ukagira icyo ushyiramo. Buriya mba mbibona ubutumwa bwanyu, mba mbubona muba muri benshi kandi n'ubw'agaciro by the way. So rero aka kanya ngira ngo inkuru n'ubundi tugiye kugarukaho, turaza kugira ahantu tuyihuriza neza n'iy'uyu mugabo Kazungu Deni. Nabonye bisa nk'ibintu byatangaje abantu benshi kuba Kazungu Deni yaje akaza ku rukiko, aje gusomerwa imyanzuro, akaza aseka. Uri kumva icyo kintu? Ariko uzi kuba ubona abantu bababaye, aho ugiye abantu bose barababaye, bafite agahinda, wowe ugiye wisekera. Ngira ngo wenda muri no kubibona ku mavideo yaranze Kazungu ubwo yaraje gusomerwa imyanzuro y'urukiko ku rukiko rwa Kicukiro. Uyu mugabo ni umugabo navuga ko ateye ubwoba. Yaje akiva mu modoka yamuzanye ya RIB, ubwo baramufashe. Murabizi arinzwe bidasanzwe. Kazungu ntago arinzwe nk'umuntu wari we wese, ariko nawe wabyumva ibyaha yakoze ntago ari ibyaha bishobora gutuma nyine arindwa n'uwari wese. Arinzwe nimba sinzi ko nabivuga. Uyu mugabo Kazungu ngira ngo wenda muze kubireba ku mashusho. Kazungu bamwe mu bantu bamurinze ntago ari babandi dusanzwe tumenyereye bo muri RIB baza gutwara umuntu. Oya, uyu mugabo arinzwe bikomeye. Rero nimba yasohotse mu modoka akabona ukuntu abantu bose bari kumureba, nakubwiye ko abanyamakuru bari benshi, kamera ari nyinshi, nyine urabyumva. Numbaza ikintu cyamushimishije, Kazungu arisekera nkaho nta kintu bimubwiye. Niyo mpamvu nagiye mbona abantu benshi babivuga uti se uyu mugabo urimo kwisekera, urimo ugenda aseka, abandi abona barira, bimeze bite? Haba hari abantu batandukanye baje kumva iyo myanzuro, yewe harimo nabo bivugwa ko ari abo yiciye, abantu baturukaga mu miryango yabo, yewe ni n'abana babo. Ngira ngo mwaramubonye uriya mudamu wagaragaye ubwo nanone yazaga kuburana ifunga n'ifungurwa, n'ejo yari ahari. Ejo ari nabwo habonetse undi musaza. Uyu musaza nawe skandali navuga ko yabayeho, yaje nk'iyagatera. Kazungu ubwo yari amaze kwinjira mu rukiko, sinzi nimba wenda atari yamubonye,
nawe ahita yinjira abaza ngo Kazungu ari hehe, Kazungu ari hehe. Nawe biravugwa ko ari umwe mu babyeyi Kazungu yaba yarahekuye, yaba yarakoze mu nda. Ariko niyo mpamvu nakubwiye ngo abantu benshi bari kwibaza Kazungu ni ibiki byari biri kumusetsa byatumye aseka ari ku rukiko. Uri kumva ako kantu? Niyo mpamvu nyine uba usanga abantu babivugaho bitandukanye, ati nyamara Kazungu nubwo abaseka, uriya mugabo ni umuhanga, azi ibintu arimo. Kandi twibuke neza yabwiye abacamanza uti ibintu byanakoze ntabwo ari ibyaha byoroheje, uburyo dushobora kujyara tukabitera agapira. Ubwo rero baro ni iyanyu, ni muyicunge. Kazungu rero kugarurwa ku rukiko akaza yisekera, ni ukuvuga ngo nicyo kintu bavuga ko cyatunguye abantu benshi bibaza ese ni ibiki biri kumusetsa. Wowe uri ahantu abantu bari kurira, wowe urimo uraseka, niki gisekeje? Nibyo ngibyo nyine abantu baba bibaza. Kazungu ikindi kintu cyongeye gutungura abantu, uyu mugabo ahantu utinyira ko ateye ubwoba ari serial killer ya danje, ahubwo ntabwo nanone yigeze ashaka kugira ikintu abivugaho. Ati ngiye bya byose ndabyemera, ubundi akisekera agaseka. Urumva ko rero ibintu biba bitoroshye. Ese ko nabonye ni ukuvuga ngo ibyo ndi kuvuga nabibonye abandi babashije kugenda babikoraho, ko nabonye abantu bavuga uti yewe naho muri comment hasi kuri video mperuka kwa uploadinga mwari mwabishyizemo, ati Kazungu nibamureka buranire mu ruhame bamenye uwo ari we. Ese koko murabona mwese ariko bikwiye ko babikora, cyangwa n'ubundi nuko nguko bimeze yaburanira mu ruhame? Se n'ubundi byose turabizi. Twibuke neza amakuru yose yatanzwe kuri Kazungu niwe wayitangiye, arangije anasaba ko yaburanira mu ruhame. Bisobanuye iki rero? Ikaba ari nayo mpamvu ituma uyu mugabo Kazungu nyine ahora avuga ati njyewe ntago nshaka kuburanira mu ruhame, nshaka ko tujya mu muhezo. Ngira ngo murabyibuka ko n'ubundi ari njyewe bihereye amakuru. Kazungu ni umuntu udasanzwe pe. Iyo winjiye mu mateka y'aba serial killer, usanga mu mateka umuserial killer wabayeho wishe abantu benshi akanabicana ubugome, nawe akomoka muri Leta Zunze Ubumwe za Amerika. Bivugwa ko yishe abantu 50, kandi nawe muri abo 50 20 muri bo yarabatetse. Ntabwo tuzi, ntabwo nzi neza nimba abo yatetse yarabatetse kugira ngo wenda abagira amafunguro y'umunsi, nkuko nabonye bavuga ati Kazungu abo yatetse yabagize amafunguro yarabariye. Urumva ni ukuvuga ngo ariko we uwo niwe muserial killer wabayeho mu mateka y'isi, yishe abo bantu 50, akomoka muri Leta Zunze Ubumwe za Amerika, yabayeho mu kinyejana cya 14. So ngayo nguko rero nuko biba bimeze. Kazungu nawe twabonye ko ibitangazamakuru mpuzamahanga ngira murabizi ko biba byahuruye, yaba mu Bwongereza, yaba mu Faransa, yaba muri Afurika, biba byaje kureba uyu mugabo. Bivuga ko nyine yashyizwe mu mateka y'aba serial killer babayeho kuri iyi si. Kazungu nanone hari igitangazamakuru Jeune Afrique nawuze mbona giposting inkuru nacyo kigaragaza ko cyatangajwe ko n'umuntu bwa mbere uza kuburana akaza aseka mu gihe abandi bari kurira. Bibajije ibibazo bigera kuri 5, ariko kimwe mu byo nabonyemo barimo bibaza ese ubundi Kazungu ni muntu ki? Urumva bongeye kwibaza, Kazungu uza mu rukiko akaza aseka, uyu mugabo ubundi ni muntu ki? Ese koko ni ibiki biba biri kumusetsa bituma abandi barira we akagaragara ari guseka? Urumva nabo ntago igisubizo bigeze bakibona, igisubizo ntago bigeze bakibona. Niyo mpamvu banditse iyo nkuru
bakimara kwandika iyo nkuru nibwo nabonye n'izindi nkuru zivuga kuri uyu mugabo, ariko inkuru zivuga kuri uyu mugabo zimaze kuba nyinshi koko. Uyu mugabo amaze kubaka amateka menshi, ukurikije abantu bamuvugaho, ukurikije ibyo abantu bamuvugaho, yewe unasanga ari byo ari amwe mu makuru yitangiye. Navuga ko rero ibintu bimaze kuba birebire. Icyabaye rero avanwe ku rukiko, bivugwa ko yahise yerekezwa i Mageragere n'ubundi aho agiye gufungirwa, ariko ntabwo Kazungu ari umuntu ushobora gufunganwa n'abandi nka kwa kundi mubona abantu nyine baba bafunganwe n'abandi. Oya, ni ukuvuga ngo arasubira hantu nyine haba hihariye, gufungirwa ahantu hihariye. Ariko hari umuntu nabonye avuga uti Kazungu kuza aseka ashobora kuba ahantu afungiwe abayeho neza, harimo arishimira ukuntu abantu baza babona baje kumureba bahuruye, yabareba bikamutera guseka. Ni ibintu bisobanura ko ibyaha yakoze ari ibyaha yakoze abishaka, yabigambiriye cyane, ko ari nawe witangiye amakuru avuga ati ngewe mfite abantu byagenze uku n'uku, muze njye kubabereka mbere yuko mbaha izi mfunguzo. Ubwo ni imfunguzo z'uwo yakodeshaga ikibanza. Ako nyine bagatambitsemo abantu benshi, ari nako bagenda bashingiraho basesengura bavuga uti uyu mugabo nyamara ntabwo asanzwe, nimba ari n'umusiriyo kira abikorana ubuhanga bukomeye cyane. Nkuru rero niyo mpamvu mubwira ngo zabaye nyinshi zivuga kuri uyu mugabo. Niyo mpamvu rero nagira ngo wenda tumukomazeho tuvuge gakeya, ntimerera tuze guhurira mu zindi video. Nyitake Bruce Mugwaneza, imfura y'u Rwanda. Kora subscribe hanyuma ujye ubana natwe ahantu waba uri hose. Ndabizi baba bari mu majyepfo, bari mu majyaruguru y'Iburengerazuba, Iburasirazuba, haba hari n'abari mu mujyi wa Kigali ndetse n'abadiaspora mwese muri rusange. Reka mbifurize kumererwa neza, mbifurize ibihe byiza, uyu munsi ubahire, icyumweru kibe icyumugisha. Yari Star Galaxy TV, nyemera duhurire mu zindi video n'ubundi, ariko ujye ukora subscribe niba utarayikora kugira ngo zijye zikugeraho gatanu ko kandi.